promising player of the season category, let me please ask Festus Bizimana, who's vice president of the Rwandan Olympic Committee, to come forward and help us award the winner. Thank you. Promising player is Biramahire Abedi. Murakoze mbere ndabanza gushimira Imana gushimira n'abantu muri rusange mwese mwaje hano mwiyo amashyi muri abantu b'abagabo ndashimira undi muntu wese wagize uruhare mu iterambere ry'umupira wanjye wo gutera imbere ni benshi ntabwo nabavuga hano ariko aho ari wese arabizi ndabashimiye cyane nashimiye na Azam uko ikomeza gufasha shampiyona y'u Rwanda ibintu ikora ni byiza cyane kubera ko mbere ntabwo wajya kubona amavideo yawe bagenzi banjye ba Dani bagiye hanze kubera kubona amavideo yawe iyi rero ni urufunguzo rwiza ndabashimiye cyane murakoze Thank you very much.